ibitatunganye tuze kubitunganya bitewe n'amakomenti yanyu. Muri urwo rwego rero dusaba ko umuntu wese wumva runo rurimi rwacu yakomeza kudukurikira kugira ngo tuzabagezeho ibigiye bitandukanye. Nk'uko mwabibonye ubushize umutumirwa wacu twaramutumiye, ariko nanone twongeye kuwifuza ko hari ibyo tumubaza kubera ko afite ibintu byinshi bijyanye n'umuco ndetse n'iyobokamana, kuko ari umuvugabutumwa. Uyu munsi rero turaza kwibanda ku iyobokamana aho rihurira n'umuco, ariko nanone turagira ngo tumuhe umwanya abanze twibwire abatarakurikiye ikiganiro cy'ubushize wenda baze kumumenya neza. Tuguhaye ikaze kuri Menya Umuco TV. Tuguhaye ikaze Muzehe. Ni byiza cyane, kananje mbashimire kuko mwangiriye icyizere tukongera kububonana. Amazina yanjye nitwa Manoa Rugabire Sebahizi. Ntuye hano muri Austin, ni umuvugabutumwa nsengera mu itorero ryitwa Hope of Life, riyobowe na Pastor Kinyamahanga. Aho niho mbariswa. Ndi umubyeyi kandi ngo kwibwirana nyine bisanzwe mu muco. Ndi umusinzira. Nahoze ntuye mu bijombo. Nyuma yabwo intambara iraza turahunga, none turi muri bino bihugu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Murakoze. Kubera intambara mwarahunze mugera inaha. Uvuze ko mwabaye Ibuvira. Twabaye Ibuvira igihe kinini. Ibuvira twabaye igihe cy'imyaka ndagira ngo ni 7. Twashyitse muri 1997. Tuhava mu 2004. Nakirindwi nyine. Nyuma duhungira mu Gatumba. Tuhasiga bamwe bacu kuko Imana yabishatse. Nyuma tuje imwaro, tubona kuzi no muri Amerika. Wabaye mwaro. Aha, urakoze cyane kutwibwira. Ndumva nta kutagize uratwibwiye, abakuzi wenda bahise babyumva. Uyu munsi ubushize twibanze hejuru y'umuco. Uyu munsi rero nta ntituja kure yabyo, turaza kuvuga ku iyobokamana n'umuco aho biza guhurira n'aho bitandukanira. Umutumirwa wacu arabisobanukiwe cyane, muri urwo rwego rero twifuje ko abisobanura bihagije. Pasiteri, iyobokamana cyangwa se imyizerere wayidusobanurira gute mu magambo magufi? Ibyo bita iyobokamana nshobora kuvuga byenda ko ari ubuzima bw'uburyo bw'umwuka. Kubera kuko ubwo buzima buri muntu wese waremwe arabufite. Kuko uyu muntu ashobora kuba umupagani cyangwa akaba umukristo. Iyo abaye umukristo aba yizeye Kristo, aba yizeye Imana, aba ari umukristo. Iyo ari umupagani naho aba yizeye Satani, abayikorera. Kuko ntawubaho ari hagati. Habe na Yesu yandikiye Yohana mu byahishuwe aramubwira ngo wandikire itorero ry'i Laodikiya. Araribwira ngo ushuhe cyangwa ukonje. Kandi ngo nudashuha kandi ntukonje ngo nzokuruka. Ni ukuvuga ngo umuntu akwiriye gushuha cyangwa agakonja. Umupagani cyangwa umukristo bigira inzira, kuko nta handi umuntu yobarizwa. Arabarizwa mu bupagani cyangwa akabarizwa mu bukristo. Ukiraho noneho kugira ngo tukomeze, umuntu ufite imyemerere itandukanye n'iyawe icyo gihe nawe mumwita ko ari umuyobokamana, naguha urugero wenda nuza kurumbaza. Nakubwiye ngo nta hagati hariho. Umuntu arakonja cyangwa agashuha. Noneho utafite
imyemerere nk'iyanje biragoye ariho kumenya umuntu kumumenya ibitekerezo byiwe n'ibyo yizeye hariho umuntu ushobora kuba umukristo ariko acecetse bikurikiranye n'uko ateye hakaba umukristo uvuga vuga hakaba n'abakristo bakajagari barahaba nabo ariko bikurikiranye imana iziguhamagara kandi ikagukoresha uko ukumeze uko yakuremye iyo ucecetse igukoresha ucecetse iyo uvuga cyane igukoresha uvuga cyane niko bimeze mu buzima aha ndasa no gusubiza ruguri wacu imuhira tituje kureba umuco niyobokamana kuko twabivuze urabona ko iwacu nubwo dufite umubare munini w'abantu bakijijwe ariko kandi dufite n'abapagani ubona ari iyihe mpamvu yatumaga abo twita abapagani b'iwacu n'amateraniro ntibayasibaga bakaba abapagani ariko ukabona bakunze gusenga ariko nanone tukabita iki abapagani kubera ko yamwoye inzoga cyangwa se wenda hari ibindi akora cyangwa se afite wenda abagore babiri benshi ubona ari iyihe mpamvu twebwe abanyamurenge usanga dufite umubare mutoya w'abapagani abo twita abapagani kugira ngo ubyumve neza reka ndabihere hejuru aho bikomoka noneho ubukristu n'imbuto y'Imana n'imbuto ya Yesu Kristo yaje gutera mu mitima y'abantu bikomoka kuri Kristo wenyine urumva ni ibintu bifite imyaka myinshi iriya hejuru ariko ukuntu ubukristo bwaje iwacu bwahereye reka ndebe bwahereye hano muri Amerika aha ngaha turi niho ubutumwa bwiza bwahereye niho babutuzaniye reka mvuge guhera kuri Yesu no kugera kuri twebwe n'ibirebire cyane ariko reka mvuge ubutumwa bwiza uko bwaje hagufi habayeho mu gihe cy'abakoloni umugabo bitaga William Seymour baba kumwakara William Seymour biri muri Google ndaza kubireba wenda niwe yari umwirabura noneho yakira ubutumwa muri Kansas aho bita muri Topeka Topeka ni Kansas State ndagira ngo cyangwa Kansas City simbizi oya ni muri state narahabaye ehe hariya niho mu bubyuke ni nyina w'ububyuke muri Amerika none umuntu witwaga William Seymour wari umwana afunze muri iryo shuri kubera kuko amateka y'abacakara y'abazungu batamwemereraga ko guterana n'abirabura yazaga yiga ishuri ryiwe akaryigira hanze y'ishuri abazungu bagaterana mu ishuri bakiga iwe akigira ku idirisha yari umwirabura kubera ko wari umwirabura igihe cy'abakoloni noneho araza yabaye na hano muri Texas hariya muri Houston niho ishuri ikanisa yabagamwe n'uburira cyahari noneho arahatuye ari umuvugabutumwa ngo buce umugore umwe ava muri California w'umuzungu bari baziranye aramubwira ati vaho ngaho ngwino uyobore rino kanisa muri California muri Los Angeles amaze gushika arariyobora abantu baramuyoboka ku buryo Imana yakoraga ibitangaza ku manywa y'ihangu igakiza abarwayi igakiza ibimuga abantu batangira kuza mu isi yose kuza kurahura uwo muriro w'ubuvugabutumwa Topekanye noneho ni William Seymour yavuye Topeka aje muri Texas agiye gukorera umurimo muri California muri Los Angeles ashitse habo bubyuke abantu bava ku isi yose baza
baza kureba ibitangaza byabaye harimo n'abasedwa n'abanorvege n'abongereza bariya bajanye ubutumwa bwiza iri hakuriye wacu ni batatu aba abongereza bagiye mu gice cefo cyo mu babembe abasedwasi baje mu bapfu rero n'abanyamurenge hari nibo bari remera no mu gasenga aba norvege nabo baje mu bashi n'abarega nuko niko bigabuye noneho rero ubutumwa bwiza bumaze gushika hari iwacu habayeho abavuga butumwa benshi abavuga butumwa ba mbere reka mvuge abavuga butumwa ba mbere babaye iwacu umuvuga mutumwa wa mbere yabaye nta kandi yari umugabo w'umurundi ashobora kuba umuhiga cyangwa umwongera quelque chose comme ça simbizi sinamenye inzu ya bugufi yo mwabo ariko yitwaga nta kandi Samuel iwe kubera kuko abanyamurenge bari banze cyane ibintu by'ibyaduka baramuciye yakorera imurenge cyane aja gukorera I Burundi niwe yajanye n'aba missionnaire I Burundi mu kiremba kayogoro niyo yakoreye cyane nico gemwa ukiraho ico gihe abanyamurenge ntabwo bari bakijijwe bose oya bose barabapagani baraguza ibintu bya ryangombe n'ibiki bibere mu byabo nta bari mu bya yandi makuru noneho nta kandi bamaze kumuca aragenda ajana n'aba missionnaire yaturanye n'aba missionnaire kuri Kavimvira ibiki aba missionnaire uko baje rero subiye inyuma bukeye bazaga bashika ahantu bakagerageza kugira ubucuti harimo ibintu bibiri bashaka kwiga imvugo y'aba bantu bashaka kuko n'aba bantu babigisha imvugo yabo urumva ni ibintu baza bashaka kugira ngo bihure noneho biborohereze kuvuga ubutumwa noneho uwo babonye bakamugira inshuti yabo bakaze bamujyana akabapasiriza akabagaburira akagenda akabahahira nyine urumva nabo ko ari ugushaka kumukwega nta kandi abana nabo ariko aja gukorera I Burundi we ntiyabaye mu banyamurenge cyane nyuma yabwo haza hemera abantu abagabo ba babiri n'umugore umwe yitwaga Kajabika ise wa Gitwaza ubundi yitwaga Matayo Mwungura yari umudinzi ubundi mugore yitwaga Elizabeth Kibihira yari umugore w'abadinzi ariko akaba umukobwa w'abasegege abo ngabo nabo baje buzuye imbaraga z'umwuka wera icyo gihe buzuraga imbaraga z'umwuka wera bagatangira kuvuga Kajabika yarambwiye arambwira ngo ntiyigishijwe n'umuntu yigishi yari mu kiraro afatwa n'ibintu atazi ngo bimeze nk'ibisazi ngo atangira kuvuga ku ndimi abyabyitaga bimeze nk'ibisazi bwari ubwa mbere none abagabo ngo batahe baragiye basanga umwana wiriwe ku kiraro yasaze ko baramuvugisha tahaye yumva ngo akaze avuga ku ndimi baravuga bati ibi bintu ni ibiki none ngo baje kubibwirwa ko ari umwuka wera wamufashe urumva hafashwe abantu batatu abanyamurenge baravuga bati aba bantu kugira ngo batuzane mu byaduka turabaciye ntuzababona ntakabahereza amazi yo kunywa baba bagize ikibazo bahera kuri Mwungura niho yari agishaka akibyaye umwana wiwe mutoya w'umukobwa yari uruhinja uwo muza mwumva witwa Nyarukundo sebukwe aravuga toya uwo mwana wazanye ibintu by'ibyaduka mu miryango ya Nkojeje Isoni
aragenda afata umukobwa wiwe aramujana amutesha wa mwana aramujana ngo ashike amushingira mu basama kwa mwesanye noneho wa mwana je ko twaravuganya na nyarukundo zo tuvugana cyane nubara cyabaho yarezwe na nyirakuru urumva nyina yagiye aba missionnaire ba bahereza mwungura uburenganzira bwo gushaka uwundi mugore aragenda icyangugu aja gushaka uwundi mugore witwaga nyirabagirisha amukuri cyangugu amukuri cyangugu niwe wabyaye abana biwe ba Elisha na marehemu wapfuye yitwaga bakundaga kumwita izina rya se rya mwungura yishwe n'imodoka yagize akisidari muri plane noneho ngo bigere kuri kajabika bisanga iwe atarashaka aho yikojeje hose ati uriya arashaka uriya wazanye ibyaduka aburaho ashaka ariko ku mpamvu zibiri kajabika nawe nti yari gushaka abakobwa b'abapagani nawe yangaga abapagani kandi nawe yari yanze abapagani bari abakobwa b'abapagani nabo nti bari gushakwa na kajabika aragenda nawe aja gushaka umurundi kazi niwe nyina wabagitwaza wa mukobwa wa mugore yari umugore washatswe kwa bitwenge w'abadinzi ariko ari umugore wa kabiri ise aramubwira ati mbere y'uko ugera aha ngaha numvishije bavuze ko waciye inyereri n'ibitare ibyo ni ibintu bazaga bagaturika byiza cyane nyine aba ndaza kubivuga bariya babirigi n'abagome bazaga babona umuntu araberewe yambaye ingoro n'ibitare bakavuga ngo na ngo nabice ngo ni ibintu bya gipagani noneho yari amaze guca ibyo bintu ise ahaye amutonganya iri yamutumaho intumwa hano ntakibaye umugore wa kabiri abona ko igisubizo akwiriye kwiyica yiyahure aragenda aho bazaga basengera hari mushojo mu karuri bazaga bateraniramo ari nk'abangahe n'iryo ryari kanisa ryabo ninjoro arimanika arapfa urumva kandi yakijijwe yabitewe oya mu kinyamurenge iyo umuntu yaburaga igisubizo ku kibazo yagize umuti ni ukwimanika yari yicaga n'abandi bakamushima bakabona ko ya intwari yabaye intwari yakoze ibintu by'ubutwari noneho abo nibo bavuga butumwa babayeho ba mbere ariko ibyo bahuye nabyo barabyihanganira kugeza imbuto y'ubutumwa itewe kugeza nanone turabashimira cyane rwose abo ngabo nta kintu kigira impinduka kitagira intwari ikitangira babayeho ba Mandela babayeho ba Martin Luther King babayeho ba Lumumba ba Rwagasore n'abandi ubutumwa buraza buzi wacu ariko kandi reka mvuga ikindi kintu mbere y'uko uza ku bibazo habayeho n'ubundi butumwa bwaje buza amafuti ubwo ni ubutumwa bwazanywe n'abakoloni iyo abantu bazaga gukoloniza muri Congo cyangwa se muri Afurika reka mvuge muri Congo kuko niho nzi nakoreye ubushakashatsi babanzaga guca ku muntu wari witwaga Jules Requin yari umuzungu w'umubirigi ariko niwe wari direkiteri wa koloni cyangwa se wa kolonizasiyo babanzaga kumunyuraho boba abamisiyoneri boba abandi bagiye gushaka ubutunzi uzi ko intego ya mbere y'ububirigi muri Congo ari ukuja kwiba ubutunzi habe n'ubu ngubu twebwe kubera kuko duhumye amaso
abantu ko barasengiriye amavaga koboka ngo ngo baraje muri Amerika ariko abanyabwenge ko barasenga ngo baje muri Congo babone opportunity zose kwa ibo ibo ko barasenga n'ubu bari ku mavi ngo baje muri Congo natwe ko turasenga ngo tuje muri Amerika ni buraya izo ni bintu bita ni bintu byinjije byinjije nkuba ngo tuze mu mazu bubatse bakuye mu baya dusigire ibo baje kuzana inoro Tugumva izo ibyo ntibihuye. Twebwe hano turi mu madeni menshi uzishura kugeza kubana ibo ko bari muri za helicopter. Iwacu mu bijombo kuri none ntabaturage bahari hariho za helicopter zimanuka zikagenda uko zishaka. Twebwe turi injiji reka mbirekeraho ngaho. Umunsi tuzozijuka tuzobimenya. Noneho ba Jile Requin nzoguhereza iyo karatasi nshobora kuyibona hese ariko ndayifite iwe yabwiraga aba ba missionnaire yabivuze mu buryo bwa akaza abwira abasenyeri b'abaturika urumva nyine naba missionnaire bose akababwira ngo abo bantu izo njiji ntimukazibwire ko zifite ubutunzi muragiye ariko ntimukababwire ko bafite ubutunzi mubareke bagume barindagire mubareke bagume bakora ibyo bakora kandi n'umwiyegereze iwawe ntukamusobanurire byinshi kandi ntukamubwire ko ni afite n'Imana ati kera Imana barayizi iyo basenga yavugaga ngo mwenda mukuru ni nkaryangombe niyo basenga kera barayizi mubareke ndi mukababwire ibyima ayo mugombe atahubwo muzobereke muze mubabwira ngo baze bigisha ngo hahirwa umukene mu mutima ngo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwiwe akureya murongo si wowe wanditse uwo mushenese oya iwo ngoga si wowe wawanditse ariko nyine niwe wa banumva yarafite ubugome bwinshi eh kwari ukujijisha noneho ngo bamare gushikiriye iwacu abari byo batwigisha batwambura rero bya bindi navuze bya bindi by'ingoro byari byiza cyane byari ibintu ni nk'amashenete ya none iyo umuntu yambaye ishenete nyine araberwa noneho umunyamurenge wa kera yambaraga urugoro akaberwa akambara n'abagore bakambara inigi mu majosi ibyo ibintu byiza cyane ibi bituma baberwa nyine noneho Jile Requin akabigisha ibyo ngibyo rero ndewe ndatekereza neza ndahamya ku bwanje ko iyo njiri y'ubukoloni ariyo itugejeje aha bariya bantu barwana cyane muri Congo yabuze amahoro harimo ibintu bibiri harimo nanone ba babirigi bagifite kuduteranya nabo tuvukana hariho kandi ni na wa muco mubi w'ubukoloni watujemo ideoloji mbi bage badushiramo kugeza n'ubu ngubu ko barabwira umukongomani bakabwira umunyamurenge ngo umubembe n'umwanzi wawe aho umupfu rero umunyamurenge niwe mwanzi wawe kugira nyine ngo bagume bajijishe bagume bibe igihugu cyacu duhuge gusa duhunge kandi nubundi barabikora gucyo batangiye kubikora kera ariko basanze dutekanye tumerewe neza kandi igitangaza natwe tudahaye tubona tuduhaye twamagana umuntu wayo uza gucuruza imbunda urumva icyo gitangaza umuntu uko araza akakubwira gusa ngo mpereza amadolari 100 ngahe ngiye imbunda yo kwica umuntu uwo nguwo niwo wari ukwiriye kwamaganwa hamwe na wa muzungu w'umukoloni bombi bakamaganwa bagasubizwa iwabo tukagumana umutekano mu gihugu cyacu aha noneho ga Jile Requin abahaye umurongo w'uburyo bafata neza kugira ngo babone uko biba uvuga ngo hahirwa umukene mu mitima yawe
ubona iryo jambo hari impact yagize ku bwoko bwacu cyane gute kubera kuko ryazanwe ijambo rya mbere ryazanwe n'umukoloni kandi aza aje kuduteranya no kutwiba igihugu cyacu none bizatugizeho ingaruka urumva n'umurongo mwiza wa Bibiliya n'ubu ngubu turawusoma turawukoresha ariko muri ubwo buryo bwa jerereke siwo ahubwo ntekereza ko wenda kwari ukugira ngo wenda ntimukore simbizi impamvu kwari ukugira ngo dukene nyine mukene ubone kumenya Imana jirewe ntiyashakaga ko abantu bamenya Imana yashaka ko bayimenya iwe yarajijishaga kugira ngo abakristu bagume biyoroshe bamenye ko bagomba kuba bakene kugira ngo bamenye Imana nubashaka bayimenye cyangwa se bareke kuyimenya ariko iwe yazajijisha kugira ngo ababirigi bibe igihugu cyacu ariko kandi reka mbivuge mbere y'uko ubutumwa bwiza buzi wacu bwasanze hari umuco nushobora kuvuga ko umuco wacu mwiza ari we nyina w'ubutumwa bwiza kuko bwari bwiza bufite aho buhuriye n'ubukristo nibyo bya bindi wavugaga ngo mvuge icyo tugomba gukuramo n'icyo tugomba kugumishamo muri wa muco wo gutabarana mu muco wo gukundana mu muco wo gutizanya mu muco wo kwambara neza tukikwiza mu muco wo kwambara ingoro n'ibindi ibyo ngibyo nta subupagani uwo ni umuco mwiza umukristo w'umunyamurenga akwiriye gukomeza ni ukuvuga ngo n'igihe ubutumwa bwari butaraza barabikoraga baratabaranaga bakafashanya ibyo byose bakabikora uziko iwacu kugeza n'ubu ngubu hataba prizo kubera umuco mwiza nicyo gituma hataba prizo kuko byari biteye isoni kumva nk'umwana wa nyanaka ngo yibye umwana wa nyanaka ngo yagize gutyo noneho uwo muco ugakomeza abantu naho ubu ngubu ndagira ngo ubu ngubu niho hari hakwiriye kubakwa prizo simbizi njye wongera perezida muri kariya karere nobanza kubaka prizo aho warataragira ku kibazo nangiye kukubaza urabona uvuze ko nta na prizo mwagiraga abantu bose bari bameze neza kubera rwose ariko noneho urabona ubu nyine abakizwa babaye benshi kandi ndakeka ko icyo gihe abari bakijwe bari bake ubu nyine abakijijwe ni benshi nibo benshi kuruta abapagani ariko noneho niho dufite akajagari dufite amakosa menshi ibi bintu urabivugaho iki nk'umuntu w'umusesemi ibi bintu uko nshobora kubivuga biragoye cyane kumenya umutima w'uwundi muntu reka mbihamye ko hari abakristu benshi abapagani bakaba bake n'aba bapagani tuvuga njyewe sinza mbita abapagani nza mbita abanebwe gusa kubera ko umupagani wacu azi gusenga azi kwigisha azi kuririmba ashobora gukora reka mvuge nta mupagani uri muri kariya karere ka Sud Kivu abapagani twese abanyekongo bose bo muri Sud Kivu nta mupagani barimo ukuye pourcentage gusa nkeya y'abamizilma bari Buvira ni Bukavu ni bakeya cyane n'abandi bantu basenga ibigirwamana hepfo dupakanye hariya iburega basenga imana yabo yitwa Kimbirigiti no hepfo muri Shaba abasenga imana yitwa Mukalayi abo nibo bapagani dufite nawe abandi ko ntawagerekeza undi kubombora basigaye biyumvikanira ni byiza bavuga ati nta bushobozi bw'ubukwe bibaye ubukwe kuri uza wumva ubukwe habaho amakwe manini n'amatoya none se ubukwe bw'umwana wa Biden none kurega ngo bobaga inka zingahe bobaga umujyi wose tukaza kurya ubwo ni ubukwe ubukwe bw'umuntu udafite ubushobozi wa koyinka imwe nabwo ni ubukwe bugira ifete n'uwayibuze ashobora kubukora reka mvuge byenda uwabubuze uwayibuze umukene ariko byenda afite nk'idolari 500 yakoreye
iyo ubwira abanyamuhana bakamukorera ubukwe ugakunda ukababwiza no kuba ngo ubukwe bubaho ubutoya n'ubunini cyangwa akaba yobwira abapasteri bakamusengera kose cyane ibyo byo ndabyemera ariko ntabombore gusa mu ntabombore kuko biriye byo kubombora biza bisuzuguza n'ababyeyi bakagira ipfuno aha abasore rero batarashaka ndango barimo kugukurikira n'abakobwa icyo kintu bagomba kureba uko bagikosora nimba umuntu adafite ubushobozi ahamagare pasteri abasengere kandi ikindi ndashobora kwibagirwa cyacyaha cyo kubombora ntibaza ababyeyi ntibaza bacyakira imbabazi kandi baba barimo kuboko kwa bukurimo umuhungu aja kubombora ariko ababyeyi biwe babimutumye babimubwiye harakantu kagatabo nanditse gatoya nabivuze nanditse agatabo nanditse udutabo tubiraho ngereye hano uko ndandika ka gatatu akambere kitwa kwirinda sida ni inzira y'amajyambere mu karere kacu k'imurenge aka kabiri nakise imana mu rugo ko ndandika akandi kerekeye imiryango yacu kundi tuvukana urumva imiryango y'abanyamurenge imiryango yacu mwacu abasinzira uzagukega nanone z'abanyamurenge imana nishoboza hariho umuntu ariko n'abasinzira n'ubikenera tuzabiba hari abasinzira benshi batazi uko muvukana ubikeneye twazabibageza ariko uzaguke nanone ga ubwiye nko mu mezi abiri nshobora kuba nakarangije n'agatabo gatoya aha noneho icyo nari mvuze nibarya ababyeyi bakabaho bafite icyaha mu ikanisa baratumye umwana wabo kubombora na ziriya ngaruka zose twavuze ariko ntibasaba imbabazi n'amakosa kandi bamenye ko sida kandi cyandikiza kibora nimba tuzatwimba mu gitaka tugasanga aho icupa nigizemo imyaka ibihumbi n'ibihumbi icyaha cyo ni gute kibora ni ukuvuga ngo wa mubyeyi aba afite aracyagifite bagomba kucihana rwose njyewe nk'umuvugabutumwa abantu baciye muri izo nzira bakwiriye gusaba imbabazi rwose aha tubibutse ko turimo kuvuga hejuru y'Iyobokamana aho bihurira n'umuco ntabwo twataye gahunda n'ubundi turacara mu murongo mwiza dusigaje ibibazo bike ndabizi ko ufite ibintu byinshi urumva ko hari ibintu byinshi waba utegura ariko dusigaje ibibazo bikeya hanyuma tukaza gusoza uvuze hejuru y'Iyobokamana ndaza kukubaza ruguru amadini yari makeya sinzi wenda sinyaza ariko ushobora kuba hari uko uyazi ni ukubera ko ubu nyine amadini amaze kuba menshi urabona ko iwacu aho twabaye warayabaraga ndabivugamwo uburyo bubiri ijambo rya mbere kera iwacu kugira ngo umuntu yitwe umupasiteri yarabanzaga ikanisa rikamurera ikanisa rikamurera yabaye umukristu w'umwizerwa akazamuka bakamuhereza inshingano byenda z'ubuhudumu akabukora akaba umwarimu w'ikanisa bwacu akabona kuba umupasiteri muri metodiste bo bagira ibintu bya majaribiyo n'ubundi ntibashoka bamwemera kuba umupasiteri barabanza bamwige barebe ko koko ibyo bidakwiriye naho ubungubu umuntu ashobora kuba umupasiteri online ashobora kumusengera online kandi akaba umubishop ubundi bisobanuye iki ni umuntu ufite amakanisa menshi ariko umuntu ari amasengerwa none ni n'umwana mutoya wari ukwiriye kubanza kurerwa none ngo yabaye bishop azobishobora gute kandi ntanafite n'ubushake bwo kwiga biriya bintu ngo abimenye ngo yabaye bishop azomenye iyo bihera njyewe bifite ingaruka nyinshi cyane kuko n'umwana ntazomenye ibyo akora ibi bintu byo nabyo byazanye ibintu byo gucikamwo kw'amakanisa kuriya gucikamwo ni inyungu baharanira
ikanisa abenshi barifashe nka projet nishobora kuba kubaheresha ibindi bintu by'amajambere ikatumwa abziro hamwe amaronko basigaye bajamo ari nka maronko wewe akabijamo atabizi ko ndabivugira hano imbere abo byananiye ko baranumva none se ubwo abakristo nti tuba victime y'abantu batu urumva ko dukeneye kuregwa ariko ko turaregwa n'utararezwe urumva ko tuzagira uburere bumeze bw'abakristo ndacavuga ku mugikristo ikanisa ikanisa nubwo ndivuga gucyo ni umurimo w'Imana ufite ngiraho njewe nshobora kugendera inama uriye muntu wabigiyemo atabizi kubishakisha no kwicisha bugufi imbere y'Imana kuko Imana ni Imana irakomeye iyo ni izibiri imbere byacu nuriye twita mutoya iyo iramubona ko ejo azoba mukuru ariko niyige ukuntu ko kubana n'abantu yige ukwitonda yige kuba umukristo afashe n'abari abakristo nabo bamufashe kugira ngo ikanisa rizamuke njyewe nicyo nashobora kuvuga hanyuma rero umuntu ni usaba ko bamusengera cyangwa abakozi b'Imana nibo bavuga ko ugomba gusengera umuntu uhaye uharanira inyungu cyane cyane aza akenera ko bamusengera akavuga ati mfite umuhamagaro arabesha ngo afite umuhamagaro ariko mu mutima we hari ikintu hayabona iriya azakora akaba yose abako bamusengera ariko abakozi b'Imana nibo babona ko ariko ubusanzwe uko ikanisa riza rimera riza ryicara hasi iyo rimaze kwaguka bose batabuze n'umwe bakicara hasi bakavuga ngo uyu muntu uyu mwanya ukeneye umuntu none kandi mushake muri aba ngaho kandi hamwe no gusenga Imana ikababwira ngo uyu nguyu ikabayobora bagatora umuntu niko bimeze bakabona umuntu bishoboka bakabona umuntu bishoboka ariko umuntu ntabwo ari uzaho nyine ngo avuga ati nanje ndasengera ayaye none se mu busanzwe haraho wari uhabona umuntu avuga ngo njewe ngo meze gutyo ngo none ngo nimumpereze iki haraho wari wabyumva ufite umuhamagaro uwo muntu abafite ikintu umuhamagaro ntuba mu muntu ariko uza wikominika n'abantu bakubonamo habe no muri bibiliya iyo uje kureba Cornelio yararose ngo araryama ngo aba nkurota ngo amare kurota biba ngombwa ko aja guhamagara umukozi w'Imana Petero no Petero nawe ibyo Cornelio yarose Petero nawe abiroti yari donc bira byahamagaranye barota ibintu bimwe ni ukuvuga ngo uriya muntu ufite umuhamagaro arawusengera ukaboneka nahariya kandi ntahamagarwa gusa ni mu bikorwa njyewe nize theoloji nize ishuri rya bibiliya umwarimu wanjye yarambwiye ngo kirazira ku muntu uhaye ukora nk'uko kwanyu mwaje kwiga ngo nushika ngo wamutangira kwirata ku bantu n'amafiyeri yose aboze mugani w'abakecuru muvuge ngo njewe mvuye kwiga ngo none ngo nimumpereze umurimo oya yaratubwiye ngo uko muhaye mwiga nuzoza ushikiriya iwanyu ni kanisa tangira ukore udahaye ubwira abantu babona umuhamagaro ufite bavuga bati nanaka muzi ko yagiye kwiga ishuri rya bibiliya none dore nibyo ahaye akora ati ibyo ngibyo ijana ku ijana bazogusengera none se wowe umuteologe bemewe ko umuntu aba umupasiteri atarize teoloji birashoboka mu gihe turimwo tubujije ako ntibyakabaye byoba yogira uwo muhamagaro twavuze akabikora ariko njyewe ndatekereza ngo yawinjiyemo atarize ishuri rya bibiliya hariho amahirwe yo kuryiga
ariko cyiza nuko kwiriye gukora ibyo azi ibyo agiye gukora none no, abantu bareke kwihamagara kuga no kwihamagara harimo benshi bihamagara icyo nshobora kuvuga njewe ni basenge bamenye ko bari mu muhamagaro bamenye ko bari mu muhamagaro kandi iyo wasenze n'Imanira umuhamagaro wawe iwukuzanira byoroshye aho kuja kuharanira no kurwana nicyo gituma aba injiji hariho dufite injiji z'abapasiteri baje kurwana umuntu yorwanira umurimo utari uwiwe ko kuja kurwanira mu makanisa no bishoboka hariho nabandi benshi ndayere ndeka mbibabwire bataza bumvikana nyanaka ngo ntiyumvikana na nyanaka ngo nyanaka ngo yajanye abakristo ba nyanaka ngo nyanaka ngo yaciye mwikane kuri camwo ni ryawe se ibintu byose bihera mu masengesho umuntu agasenga imana ikamwereka ikerekana abandi nico nico gisubizo akoze cyane sinzi turimo gusoza turashoje harutubazo ni agombaga ko kubaza ariko natujanye ne n'ururimi nanone hari jambo naje kwibuka twagaza dukoresha ndagira ngo risobanurire abantu tumenye neza nimba nimba ari gipfurero nimba ari kinyamurenge gushona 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 ni gipfurero gushonoka ni gushona no gushonoka ni ijambo ry'ikinyamurenge ariko gikomoka mu gipfurero ni gipfurero ni gipfurero gushona ni gipfurero mu kinyamurenge ni kuvuga nokurira nokurira ariko gushona nabyo twarabikoresha cyane n'ubu birakoreshwa ntakiba uzi ko hariho n'izindi n'ibindi bintu abanyamurenge batazi byavugwaga kera kamba mbiri bayita noto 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 kujya igenda ivuga mu kinyamurenge ryitwa noto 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 kamambiri kamambiri uriya muntu tuvuge nk'umusore mwiza wakuze muremure bamwitaga igiswaruke umukobwa cyangwa umuhungu ariko wakuze nyine muremure usumba abandi ngo nyanaka ni igiswaruke ubwo rikomoka muki yo ya ni mvugo nyine y'ikinyamurenge ushitse nyine umuntu ushitse turashoje sinzi nimba hari icyo twasize ushobora kuvuga hanyuma na recommendation ntacyo nasize byenda mu byo mwambajije ntacyo ariko nanone nyine ndabashimira nosaba mwebwe abamenyesha amakuru ko ibi bintu mu byagura cyane muze mubishikiriza abantu njewe no kunze ko mwoza mugenda inzu n'umuryango kugira ngo mubabwire noneho abanyamakuru bagira ikintu cyiza nkunda kiza gisa n'ubutumwa bwiza abavuga butumwa bwiza ntibaza baruha baza bagomba kuvuga yahura n'umuntu akamubaza ati se Yesu wawe ameze gute bendije n'abantu bakunda kuvuga abanyamakuru njyewe nicyo mbakundira nuko baza bahura n'umuntu kera bakaba bamuvugisha noneho muzogende muri iyo mpano yanyu muze muzigenda inzu n'umuryango mubakangurire kugira ngo bamenye umuco nibamenye umuco bazomenya n'ubukristo kandi nibamenye ubukristo bakamenya n'umuco bazaba abakristo beza ya cyane urakoze cyane wenda pasiteri ari hano namubonye ari icyo tuzakora wenda cyo kugenda dusaba pasiteri bakazaduhuriza abana tukaza kubigisha ururimi ariko namwe muhari nimubitwemerera biragoye ariko tuzaza dufata sample y'amastate y'amasiri noneho abandi badafite umwanya wabirebere kuri YouTube nibwo buryo wenda pamona dushobora gukora tukogira amaseti yose urabona ko bigoye cyane rwose ariko babaye bari interese tuzatubishyira kuri YouTube turabikeneye hanyuma noneho turabikeneye baza bafungurira abana mu gihe wenda bavuye mu tuzi muri za turabikeneye rwose YouTube bakomeze barebe ururimi rwacu natekereza ko dushoje turagushimiye paste nikongera kukenera ndango uzatwitaho cyane rwose nanjye ndabashimiye ibiganiro byacu nakagaruka turasaba ko mwasharinga ikiganiro murakoze cyane.